Muri uyu mugoroba dufitanye cyigisho kiza cyane gikomeye kandi nifuza ko uyu mugoroba mumurikira gifite insanganyamatsiko ivuga ngo ibitero by'udutsiko n'ubuyobe imbere mu badivantiste n'ubuhanuzi. Twabonye ibimenyetso byose bitwereka ibigomba kuranga itorero ry'Imana. Ibyo bimenyetso byose tubigendeyeho twasanze itorero ry'Imana ari itorero ry'abadivantiste b'umunsi wa karindwi. Ariko dusanga iryo torero abaririmo bose si ko ari abana b'Imana, kuko abahamagawe ni benshi ariko abatoranijwe ni bangahe? Ni bakeya. Ndetse mu bihamya twabonye yuko Imana nubwo amadini menshi yayobye, Imana igiye ifitemo abantu bayo, kandi igihe nikigera Imana izahamagara abo bantu bayo baze bifatanye n'itorero ry'ukuri. Ariko niba twariganye neza, twabonye ko hari abantu bari muri iri torero ry'ukuri nabo bazita ku myuka iyobya n'inyigisho z'abadayimoni bakava hano nabo bakagira gute? Bakagenda. Ibi bintu rero bituma tumenya ni kubera iki. Twabonye yuko mu gitabo cy'Ibyahishuwe 12 Satani yanga itorero ry'Imana. Kubw'ibyo rero itorero Satani yanga twanagenda tukajya kurisoma mu gitabo cy'umugenzi. Ababyibuka mu gitabo cy'umugenzi igihe Mukristo yahuraga na Apoloni, Apoloni yaramubwiye ngo ndi umwanzi w'uwo mwami witwa Yesu, ndamwanga, nanga n'amategeko ye, nanga n'abagaragu be. Ibintu bitatu Satani yanga. Kubw'ibyo rero muri ibyo bintu bitatu, icya mbere Satani yanze Yesu, tubisoma mu Byahishuwe 12, kandi amaze kumwanga yanze n'itorero rye, yanga n'abamukomokaho. Kubw'ibyo rero itorero Satani azibasira mu gihe gisoza amateka y'isi, abantu Satani azarwanya yivuye hasi ni abakomeza amategeko y'Imana kandi bafite guhamya kwande? Guhamya kwa Yesu. Ubwo turi mu Byahishuwe 12 umurongo wa 17. Najya mbabwire ngo rero ibintu bizaba ni nk'ibyabaye kuri uyu muhanuzi. Urwa mbere rw'abami igice cya 13 guturuka ku murongo wa 11. Umuhanuzi Imana aramuhagurukije iramujyana ngo ajye kuvuga ubutumwa, ajye kubuza umwami Yerobowamu wakoraga ibyaha. Ariko Imana ibwira uwo muhanuzi ngo ntarye ntanywe, ahita ataha. Uyu muhanuzi rero we yarakomeje, amaze kuvuga ibyo yabwiwe umwami aramwinginga ngo batahane. Umuhanuzi aranga, noneho umuhanuzi ategura gutaha. Umurongo wa 11, icyo gihe hari hariho umuhanuzi w'umusaza i Beteli. Dufite abantu b'abasaza bamaze igihe mu idini, dufite abantu b'abasaza bamaze igihe mu makorari. Gusaza kwabo si ugusaza k'umubiri, ahubwo ni ukuba bamaze kuba abahanga muri ibyo bintu. Uyu mugabo rero yari umusaza w'umuhanuzi, umwe wo mu bahungu be yaraje amurondorera iby'umuntu w'Imana yabonye yakoreye i Beteli uwo munsi, n'amagambo yabwiye umwami. Papa wabo ari we se arababaza ati aciye mu yihe nzira, kandi abahungu be bari babonye inzira uwo muntu w'Imana waturutse i Buyuda yaciyemo. Se abwira abahungu bati nimushyire amatandiko ku ndogobe. Nuko bamushyirira amatandiko ku ndogobe ayigendaho, akurikira umuntu w'Imana amusanga aho yari yicaye munsi y'igiti cy'umwera. Uyu muntu w'Imana iyo akomeza urugendo ntabwo yari guhura n'uyu muntu wari uje kumushuka, ariko yamaze kurengaho ikigeragezo cyari kiri aragenda aricara. Noneho rero wa musaza aje asanga aricaye. Kimwe mu bintu bikomeye, twaturutse mu bupagani duhunga Satani, ariko hari abantu bamaze kugera mu idini urugendo rwo guhunga Satani bararuhagarika, bahita bicara mu idini baratuza. Njya mbabwire ngo hari abantu benshi bicaye munsi y'igiti cy'umwera. Uko imbaraga twakoreshaga duhunga ubupagani igihe Imana yaduhamagaraga, nizo twakagombye kuba dufite uyu munsi twaranazikubye inshuro nyinshi. Ariko abantu iyo bamaze kubatizwa mu itorero urugamba ngo ruba rurangiye, ahubwo nibwo ruba rutangiye. Abandi bicaye munsi y'igiti cy'umwera, hari abare barabaririmbye mu makorari batse za konji, hari abari abakuru b'itorero bicaye oya icyo nakoze kirangije, reka nicare nanjye mbanze nduhuke nshyire ubwenge ku gihe. Reka mbabwire, nta sezerano Imana yasezeraniye umuntu uva mu nshingano zayo ngo arashaka kuruhuka. Abakozi b'Imana Imana yabasezeraniye kuruhuka bakora, nta muntu w'Imana uruhuka yicaye. Ntibibaho. Ubu icyabasetsa pastor nturi muri konji
nuko nguko ubundi abantu b'Imana baruhuka uruhukuri no mukazi. Rero igihe uzabona umuntu yanze inshingano z'itorero, ubukuru bw'itorero mwaka utahoya pastor undetse mbanze nduhuke, umva narirukanse imitsi irarega. Oya, dufite abarimo kwaka mako amazakonje mwe mumpaye agahenge muri uyu mwaka muri korali. Reka njye kibabwira, Paulo yari ari mu murimo, Dema aramubwira ati mbabarira, hari ibintu ngomba kujya gukemura nkabona kugaruka. Ariko Paulo mu gihe yari yishwe n'imbeho, umurimo umugoye, yaranditse yandikira Timoteyo aramubwira ngo Dema we yaransigire kuko akunze iby'iki gihe cyaryari cyanone. Dufite abantu bakunze iby'iki gihe cyanone ku buryo barimo gucika muri mifemu, abandi bacitse muri zajia, abandi bacitse mu nama y'itorero, abandi bacitse mu makorari kuko bakunze iby'iki gihe cyanone, barashaka kuba bahagaritse umurimo ngo bajye kugira icyo bageraho. Uyu mugabo yicara munsi y'igiti cy'umwera, aho rero niho umusaza wari uje kumushuka yamusanze, aramubaza ati mbese ni wowe wa muntu w'Imana waturutse Buyuda? Reka mbabwire, abantu bagiye kutugusha bazaza babanza batwite ko turi abantu b'iki b'Imana, mukozi w'Imana. Ndumu mama ahuye n'ibibazo byinshi, ndashaka ko tuzicara turi twenyine ukansengera. Muntu w'Imana, ndashaka yuko hari diru tuzakinana. Muntu w'Imana, ariko buriya nubwo ari ubukwe bw'abapagani, niwaba papa w'umuntu nkazashaka akantu ngupangira ko mbona ufite ubwenge. Muntu w'Imana, ntumakane. Ibintu nshaka gukora ni ibintu bisaba abantu b'Imana. Hari inama nshaka yuko uzangira nk'umuntu w'umugabo, muntu w'Imana. Reka mbabwire, Satani azaca mu materime abantu bazaza biyita abakozi b'Imana, abantu b'Imana, abasizwe amavuta, bamurokore. Uyu muntu aje yarabanje amwicishira ijambo ryitwa muntu w'Imana, aramubwira ati ngwino dusubire muhira dufungure. Aramusubiza ati sinemererwa, uwo ni wa muhanuzi, sinemererwa gusubira nayo nawe ngo tujyane wawe, kandi ino aha sindi buhasangirire nawe ibyo kurya, simpanywa n'amazi. Muri uru rugendo turimo hari abantu tutemererwa gusangira, hari ahantu tutemererwa kurya, hari ibyo tutemererwa kurya, hari ibyo tutemererwa kunywa, hari n'abantu tutemererwa gufatanya urugendo, kuko umucyo n'umwijima ntibyagira gute ntibyabaho. Kimwe mu bintu bitumazemo imbaraga ni inshuti z'abapagani. Arangije mwumve rero wa musaza icyo agiye kumukorera, kuko nabwiwe n'ijambo ry'Uwiteka ngo ne kurira ibyo kurya cyangwa kunywera amazi aho, kandi ngo sinzasubiza inzira yanzanye. Ni iki cyabimubwiye? Ijambo ryande ry'Uwiteka. Reka njye ikintu mbabwire, Imana guturuka mu itangiriro ifite ibintu yavuze, ariko uyu munsi wa none amadini yose arimo kuvuka azakoresha ijambo rivuga nimugoroba twizere rivuga ngo nibyo, ni ukuri koko Imana yaravuze iti. Muraryibuka ijambo twahereyeho nimugoroba? Rero uyu mugabo bagiye kumucanganyukisha umurongo wa 18, mwumve wa musaza, nawe aramubwira ati nanjye ndi umuhanuzi nkawe, nanjye ndi umukristo nkawe. Erega ntugire ikibazo wowe, ntukajye ujye unyisanzuraho, buriya rero nubwo utambona ku ruhimbi ariko nanjye ndi umudivanisti nkawe. Oya, ntuzagira ikibazo, rega buriya nanjye ndi umurokore, nubwo nyine nta muntu ukunda Imana nkunda, ariko nanjye niba hari ibyaha muri ino minsi turimo gukora, turimo turabikoreshwa n'abantu, nabo b'abantu b'iki Imana. Ariko rero njyewe ubundi sinjya njya gusura abasore pe, mu mutima wanjye kuva na kera iyo umusore ambwiye ngo arashaka ko nzamusura numva ubwoba bunyiyici. Ariko ntukajye ugira ikibazo, erega nanjye ndi umuntu w'Imana, ubwo surumva nabikora, nanjye ndi umuntu w'Imana. Njyewe rero ndi n'umuririmbyi, njye noneho nanjye ndirimba muri korali kandi ndi n'umuyobozi. Turimo turakora ibyaha by'abantu bitwa abantu b'iki b'Imana. Mu minsi iri imbere abantu bagiye kuduhanaguramo amasezerano y'Imana, abantu bagiye kuduhanaguramo amagambo y'Imana yose twize, ni abantu bazaza bavuga ko nabo ari abantu b'iki b'Imana. Uyu musaza wari warahoze ari umuhanuzi bimukamukamo kubwo kutabana n'Imana mu masengesho no gukurikirana ijambo ryayo, kubwo gukunda icyubahiro cy'abantu, yageze ubwo asigara ari umusaza ariko nta mana afite. Umuntu ntazakuratira imyaka amaze mu idini
azakuratane imyaka maze yakiriye Kristo byukuri. Arangije arambwira ati nanjye ndi umuhanuzi nkawe, kandi marayika utumwe n'Uwiteka avuganye nanjye. Marayika uvuganye nande? N'Uwiteka. Ariko mbabaze, Imana yavuga ibintu byajya kubivuguruza ikohereza marayika? Ubundi ibintu byavuzwe n'Imana ni nayo ubwayo yakagombye kubyikuriraho. Ariko murebe mu gitabo cya Maraki igice cya gatatu, Imana avuga ngo njye Uwiteka ntabwo mpinduka. Nicyo gituma abahungu ba Yakobo mutagira gute? Imana ntihinduka. Ibintu yavuze mu itangiriro no mu gutegeka kwa kabiri ikabivuga muri Yeremiya, yarangiza ikagaruka ikabivuga mu byahishuwe. Nuko nguko abanyamadini rero baravuga batumva, yego Imana ntihinduka, ariko hari ibintu Yesu yahinduye. Abaheburayo igice cya 13 murongo wa 8, Yesu Kristo uko yarare ejo niko ari kandi niko azagira gute? Niba Imana idashobora guhinduka, Yesu nawe akaba adashobora guhinduka, n'ijambo rye rikaba ridashobora guhinduka, abantu bitubeshya ko Imana yahinduye ibintu. Kuki udakomeza amategeko y'Imana n'isabato irimo? Reka da, Yesu ku musaraba yarabihinduye, arabibamba. Kagere ikintu mbabwira, uyu mugoroba mumenye yuko abantu bagiye kuzaza baducanganyukisha bavuga ko marayika avuganye nabo muri iki gitondo. Ariko Yesu arankunda, haleluya. Mu gitondo Yesu yanyongoreye akantu, naringiye kubyuka neza. Buriya rero mundeba, njya ngirana ibihe n'Imana byiza mu gitondo, umva si uko birata, ariko ndi umuntu w'Imana ufatika. Rero nagiye gusohoka, ngeze hanze ku muryango mbona inyoni iragurutse, mbaza Imana ni Imana, ibi bintu ko bidasanzwe, kuki mbyutse nkasanga inyoni ku muryango? Imana irangije irambwira ngo uyu munsi ndaguha amababa ndakugurukisha, hari abantu bakwanga. Kandi koko nageze ku rusengero, ngiye kumva numva umuntu ansabye imbabazi yuko anyanga. Ibi bintu Imana yari yabimbwiye, marayika w'Imana yari yabimbwiye. Ese abo bantu turabafite? Marayika utumwe n'Uwiteka avuganye nanjye ati, jya kumugarura umujyani wawe arye kandi anywe. Bibiliya yongeyeho ngo ariko yagiraga gute? Yaramubeshyaga. Ubu abantu bagiye gutangira kubeshya abantu mu izina rya Yesu. Umuntu ahagarare ku ruhimbi akubwire ko Imana ikinguye inzu, akubwire ko Imana ikinguye ubukene ibwigijeyo, akubwire ko abonye buruse yawe ujya muri Amerika, akubwire ko abonye wakoze ubukwe wambaye ibiki, akubwire ko akubonye ubara amafaranga utigeze utunga. Ariko mujye mwongeraho ijambo, nubwo yavuga ngo ni marayika w'Imana wabimubwiye, jya wongeraho iri jambo ryavuzwe ngo ariko yagiraga gute? Yaramubeshya. Ni gute rero dukwiye kumenya gutandukanya icyiza n'ikibi no mu buzima busanzwe? Ni gute wamenya umusore uje kukurambagiza ko ari Satani umuzanye cyangwa ari Imana mu buzima busanzwe? Ni gute umugore uje ngo mube inshuti nawe uri umugore wamenya niba ari Satani umwohereje ngo azakurangaza gukure mu byizere? Ni gute wamenya neza umugabo mucuditse ko ari Satani wamugusize kugira ngo agukure mu masezerano y'Imana? Ibi bintu birasaba kubana n'Imana uko bwije n'uko bukeye, ugapfuka mu gasenga. Urugendo rwawe ukwiye kurukura kuri padiri na pasiteri, ukabwira Kristo ngo Yesu Kristo ni wowe wenyine mbona nshobora kwizera, kuko nanjye iyo mvuye simazi, niyo ngiye singize gute? Simazi. Mwikoreze urugendo rwanyu, muyikoreze amaganya yanyu kuko yita kuri mwe. Rero muri uyu mugoroba nagira ngo mbabwire yuko ibi bintu byabaye kuri uyu muhanuzi bitewe n'uko turi itorero ry'Imana, bigiye kongera bitubeho. Hagiye kuboneka abantu badaherukana n'umwuka w'Imana, ariko ku rurimi rwabo no mu bikorwa byabo bagaragaza ko bahoranye n'Imana mu mwanya, bagiye kuduhanagura n'ibyanditswe byera. Uyu mugabo ntabwo yigeze apfukama ngo abaze Imana ati, Imana ko wari wambwiye ibi ejo none urabihinduye, ngo apfukame asabe Imana? Reka da, ahubwo yahise agendera mu kigare, aragenda ararya, amaze kunywa, amaze kurya, wa mugabo w'umuhanuzi Imana itavugishaga arangije, Imana ihita yongerera agaruka ibwira wa mugabo wamuyobeje, imubwira ibyo abwira wa muntu w'Imana waguye, wagushijwe n'ibiryo n'ibyo kunywa. Abantu benshi bagiye kubuzwa ijuru n'ibiryo n'ibyo kunywa.
abantu benshi barihakana amahame yabo bageze imbere y'abayobozi n'abategetsi n'abanyamafaranga kuburi imbere ya boss wawe bikakwibagiza isabato bikanakwibagiza ko waretse inzoga kuburi imbere ya boss wawe bigatuma ushobora kurara muri hoteli ukarara uri indayaye uri umuririmbyi uri umwizera rero igihe cyarageze amaze kurya wa muhanuzi arangije atera hejuru umurongo wa 21 abwira uwo muntu w'Imana waturutse i Buyuda ati umva uko Uwiteka avuze ati ubwo wanze kumvira ijambo ry'Uwiteka icyaha cyatumye uyu muhanuzi apfa ni ukwanga kumvira ijambo ryande ry'Uwiteka warangiza ukarira kumvira itegeko ry'Imana yawe igutegetse ariko ukagaruka ukarira aho yakubujije ukahanywera kandi yarabikubujije nuko rero umurambo wawe ntuzagera mu gituro cya ba sekuruza mu magambo make urarimbutse nuko uwo muhanuzi bagaruye amaze kurya no kunywa wa wundi wa mugaruraga amushyirira amatandiko kuri ya ndogobe aragenda ahura n'intare ihita imwica intumbi ye irambarara mu nzira indogobe iyihagarara iruhande intare nayo ihagarara iruhande rw'intumbi icya mbere mbere yuko imbabazi zishira ku bantu b'Imana abari bagikora ibyaha igihe kizagera abapagani bajye babacyurira unywane n'umuntu inzoga nimumara gusinda ahaguruke abwira abana tuva nubwo turi mu kabari uyu mugabo ni ikigoryi cyane mureba umuntu wahoze aririmba kera gisengu yambaraga kostimu yari afite urugo rwiza n'umugore n'abana arangije atangiramo inzoga dore nguyu uko yabaye ntagishobora no kumenya ko rugate kwibaho yarangiza narangiza ajya kureba umupagana abwira ati uzapfuri nimbwa wenda bikubwiye igihe kizagera abo dukora n'ibyaha bageraho ngaho bajye baducyurira usambane n'umuntu narangiza kurebe avuga atari koreka mubwiye ikintu kikubereye aho kujya kujijisha mu kabari aho kujya kujijisha mu rusengero afazari ujye ujya kwirimba cyangwa mu isoko kwiba kuko nicyo kikubereye kandi mwakoranye ibyaha umuntu mworohereze mu bintu murimo nibirangiza narangiza atavuga tumva umva idini riragwira ariko iryawe ryo ryaranangaje ubu bose bameze nkawe abapagani bagiye kuducyurira ukundane nawe narangiza kurebe amaze gusambana nawe narangiza ajya abwira abandi basore abwira tumva ni ukubona na za bibiliya uriya mukobwa wabo sinjya mubona muri za David ngo ni umuririmbyi ejo bundi se nasambanye nawe ariko naganiye n'akana k'umumotari ambwira ko nawe yasambanye nawe n'akana kanawe yari yasambanye nawe mbega buriya uko umureba n'ibiri hanze kandi banabivuga unahari uyu muntu w'Imana yarababajwe bwa mbere n'inyuro acyuriwe n'umuntu wamugushije arangije baragiye ageze hanze asanga hari intare intare irangije iramwica imaze kumwica ihagarara iruhande rw'umurambo ngo hatagira n'uwushyingura muri uyu mugoroba nagira ngo mbabwire ngo urugendo rwacu tutitonda natwe rwazamera nk'urw'uyu muntu yari yarabanye n'Imana cyane kuturuta yari umuhanuzi mu gihe twe turi abantu basanzwe yari yaraganiriye n'Imana kandi ijwi ryayo yararyumvaga ariko najya mbabwire ngo kutumvira ijambo ry'Imana yacanganyukishijwe ku kantu gato abura ubugingo burundu muve mu marangamutima murasabwa gukorana n'iyindi mbaraga irenze iyo mukoresha intare yari iri aho mu rwambere rwa Petero igice cya 5:8 Petero yahise abyerura arangije aravuga ati mwirinde Satani uzerera nk'iki nk'intare yivuga ishaka uwigira gute conconera mbega uburyo abantu benshi Satani yamaze kubica arangije arabica imirambo yabo iguma mu nzira hari igihe uza hano ku rusengero ukabona umuntu aricaye mu rusengero ukagira ngo aracyari mu nzira ariko ni umurambo ugize gute waryamye hari abantu Satani yagiye yica arangije aguma iruhande ku buryo imbaraga y'Imana badashobora kuyemerera ngo ibahindure ijambo ry'Imana rigenda riranduka muri bo uko bahuye n'akabazo ijambo ry'Imana ni ryo rihita rirengana uko bahuye n'akabazo Satani yarabishe ariko yanga kubashyingura yanga kubajugunya kure y'inzira bitewe n'uko iri torero ry'ukuri ari inzira arabica arangiza akarambika mu nzira agahagarara aho ngaho kamubaza uracyagenda uri umugenzi ujya mu ijuru
niba uri umugenzi rero hari amakuru meza amenywa n'abagenzi bazerera kure ya hehe yewa ufite ayo makuru igihe cyose umuntu adafite ayo makuru aba yapfuye ahagaze basore bagenzi banjye bagabo bagenzi banjye bashiki banjye babyeyi ba mama muri ahanga uyu mugoroba ndashaka ko wibaza ese ndacyahari mu nzira ikimana yambwiye ndacyakibuka cyangwa intare yaranyishe ariko umurambo wanjye urambikwa mu nzira rwa mbere rwa Timoteyo igice cya gatanu umurongo wa gatandatu kuko uwidamarariye abapfuye yagize gute niba muri ino minsi udamaraye iby'agakiza ntacyo bikurebaho ibyo mu nzu y'imana ntacyo bikurebaho ibyo kwihana ntacyo bikurebaho niba udamaraye gutyo menya yuko wapfuye uhagaze intare yarakwisha ari kuri mu nzu iki ni ikibazo twigarukire iwacu imbere mu itorero mu badivantiste urugamba rugiye kumera gute rero abaheburayo igice cya kabiri umurongo wa mbere nicyo gituma dukwiriye kurushaho kugira umwete wo kwita ku byo twumvise kugira ngo tudatembanwa tukabivamo hazaza imbaraga ikomeye izaza irimo gutembana nimugoroba abo twiganye icyigisho twize yuko ikiyoka cyaciriye imana itabara itorero iriha amababa yo kugira gute yo kwizera rero najya mbabwire ngo ikiyoka cyaciriye mu gihe cya Martin Luteri n'ubu muri ino minsi kigiye gucira niyo mpamvu dukwiye kwita ku byo twumvise nicyo kintu cya mbere ibintu imana yavugiye mu ijambo ryayo ukabyumva ukabyumva witegura kubatizwa nyamuneka ndakwinginze saba imana ibyo bintu bikugumemo kuko ubu ngubu icyo satani agiye gukora agiye kuduhanaguramo ijambo ry'imana mugire umwete wo kwita ku byo mwumvise kugira ngo tudatembanwa tukabivamo abaheburayo gatatu cumi na kabiri nuko bene data mwirinde hatagira uwo muri mwebwe ugira umutima mubi utizera umutera kwimura imana ihoraho ahubwo muhugurane iminsi yose bikitwa uyu munsi hatagira uwo muri mwebwe unangirwa umutima n'ibihendo by'ibyaha kuko twahindutse abafatanije kristo niba dukomeza rwose ibyiringiro byacu twatangiranye buriya uza hano mu itorero igihe wafataga umwanzuro ukumva ushaka kuba umuntu w'imana igihe warengaga amadini yose ukumva urashaka gukurikiza amategeko y'imana hari ibyiringiro wari uhawe kandi kuva ukiva muri yorodani hari ibyiringiro watangiranye paulo yaravuze ngo uko kwizera kwatanzwe rimwe ngo kuba kwiteka kwiteka ryose icyo imana izakora rero ni ukuvugurura no kongera imbaraga kwa kwizera na bya byiringiro ariko nta byiringiro bindi izazana kuko ibyo rero mwitondere kugumana ibyiringiro byacu twatangiranye ngo bikomeze kugeza ku mperuka ibyiringiro nari mfite njya mu mazi ibyiringiro nari mfite nyiva mu bupagani nyigera muri iri torero ese ibyo byiringiro ndacyabifite hari abamama bahuraga n'ibibazo bakazamura bibiliya bagasenga bayifashe mu ntoki bakabwira imana bati imana iri jambo ryawe icyo rimbwira ni ukuri umwana wanjye ararwaye mwiteho none ubu abamama umwana asigaye arwara gripe diregite mu bapfumu akabazo kose kavuka diregite reka ngire ikintu mbabwire igihe kirageze ngo tugaruke ku byiringiro twari dufite kandi bibiliya ivuga byinshi reka tunyarukire mu gitabo cy'intambara ikomeye muri icyo gihe igihe Martin Luther yari arimo kwigisha igihe Martin Luther yari atangiye gukora umurimo wo kugorora havutse ikibazo gikomeye cyane kandi n'igihe William Miller nanone nawe atangira umurimo kugira ngo imyigisho yo kugaruka kwa Yesu yigishwe satani yagiye azana abantu b'abanyamayerekwa abantu bavuga ko bavugana n'imana mu buryo budasanzwe kubera ko buri gihe iyo ubwoko bw'imana bwiteguye gutaha satani yohereza abantu bo kubucanganyukisha muri icyo gihe gukabya mu kwizera kwatangiye kugaragara gukabya mu ki kwizera umuntu mugakubitana yarangiza agahita akubwira ati ati hari ikintu imana irimo kumbwira buretse gato ndaje nkubwire ukabona yirebesheje ku mabati yarangiza agahita akubwira ati uzanshake isezerano ryawe foda yawe yose imana irayimpaye uzaza unshake gukabya mu kwizera umuntu akaba ari mu rusengero azi ko ari we muntu uzi gusenga ku buryo hasenze undi muntu ye baba we yumva iteraniro ritahiye aho
umuntu akumva ngo ni uzi kubwiriza habwiriza abandi baba we akavuga ati batanye icyubungu ukabya mu kwizera kwatangiye kugaragara abantu bamwe bari baragaragaweho kuba bizera b'abanyabwuzu abanyabwuzu aba mama b'abanyabwuzu batumazeho abantu mu itorero babajyana mu matsinda yo kubaroga abagabo b'abanyabwuzu batwanyuje inama z'itorero mugabo w'umunyabwuzu se aricara korari mwayibuza kuzajya kurimba mu bitaramo bitari n'iby'itorero wazajya kubona ukabona korari yanjye none se ninde wabajyanye erega buriya mambure wacu wa muyobozi w'itorero yaratubwiye ngo nta kibi kibi nuko twanyweraho inzoga wamubaza muti se byagenze gute umva ni bwa bwuzu bwanjye pastor rwose urabizi ntari biryanjye ni bwa bwuzu bwanjye reka byose buriya rero pastor njyewe mfite ukuntu nitereye muzanyakira uko naho satani yazanye ikintu cyitwa ubwuzu kugira ngo inama y'itorero igihe umwanzuro ifata igihe cyose Elena White mu bitabo bye yagiye yandika abanyabwuzu hahitaga hakurikiraho ikintu giteye ubwoba rero aba bantu b'abanyabwuzu mu kwakira ubutumwa batangiye kureka ijambo ry'Imana kandi ari ryo muyobozi utibeshya bavugaga ko bayobowe na mwuka maze birendurira mu kuyoborwa n'amarangamutima yabo n'ibitekerezo byabo amarangamutima n'ibitekerezo hari igihe bigushuka ukumva ni wowe muntu w'Imana umunsi umwe hari icyumba twagiraga hano Kicukiro nari maze imyaka nk'itatu nje mu itorero batukubita cyari gishyushye cyasengeragamo abantu bakomeye cyane mu bantu bari barimo woroheje n'igihe wabaga ndimo umva icyo cyumba bazanaga n'abantu barwaye abadayimoni bakabakingirana mu cyumba hari babazanaga bakabancishaho mbareba bakabashyira mu cyumba bakabafungirana ubwo tukaba tuzi ngo umunsi turi busenga ariko hari ikiraka hariya hari abantu batatu cyangwa bane bagire gute bafungiranye ubwo rero njyewe umutima wabaga urimo kundya ariko najya mbabwira ikintu cyantangaje muri iryo tsinda habaga harimo abantu bafite ibitekerezo hari n'igihe yasomaga nk'umurongo umwe mu gitabo yarageze akagishyira hariya ubundi akadukubita logike ze hari abamama rero baba bagira amarangamutima hari ukuntu abamama bagira ijwi yajya gusenga oh yesu ni ukuri mana nziza kumva isengesho riritse yakwimyoza nawe ukimyoza mu mwanya akaza kwenda kurira koko mana ubu tuzigenze dute ukumva abanyambaraga nkeya bahise barira ukaza wumva abantu barazamura mushwari bazamura ukibaza habaye iki uwo muco watangiriye mu madini ya gipentekote none niwacu wahageze Haleluya! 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 Iteraniro ariko arizamura ubundi yarajya akaza kuvuga haleluya ndende agaceceka kamara iminota nk'ibiri atavuga ukumva nawe undi witsamura yacecetse abantu bagahita bavuga ati mwuka araje tu ni ubwa mbere mu badive Satani azakoresha ababwiriza azakoresha abanyamasengesho bafite amarangamutima akurura abantu ku buryo amarangamutima yazakwereka ko ari umuntu w'Imana hano baranditse ngo rero hari bamwe bagaragazaga umwete ushingiye ku buhumyi no gukabya mu kwizera bakamagana abantu bose batemeraga amatwara yabo ibitekerezo byabo n'imikorere yabo by'ubwaka ntabwo byakunzwe n'umugabane munini w'abadivanisiti abadivanisiti itorero ryacu rigitangira aba bantu satani yarabohereje ngo baducanganyukishe mu cyamagana nani na 44 gukomeza ariko abadivanisiti ntibashyigikira ayo marangamutima baravuga batumva aho kuyoborwa n'amarangamutima y'abagabo n'abagore tuzayoborwa n'ijambo ry'Imana rero ibitekerezo byabo bimaze kwanga nyamara bakomezaga gukora baharabika umurimo w'ukuri akoresheje ubu buryo satani ninde wari ubihagarariye akoresheje ubu buryo satani yashakaga kurwanya no kurimbura umurimo w'imana abantu bari barakanguwe bikomeye cyane n'ubutumwa bw'abadivantiste abanyabyaha ibihumbi byinshi bari barahindutse amen kandi abantu b'indahemuka bitangiraga umurimo wo kwamamaza ukuri ndetse no muri cya gihe cyo gutinda umwami w'ibibi uwo ni satani yakomezaga gutakaza abantu be
kandi kugira ngo akoze isoni umurimo w'Imana urimo gukorwa na bande? Urimo gukorwa na bande? Umurimo w'Imana wakorwaga na bande? Wakorwaga n'abadivanisiti. Kugira ngo akoze isoni umurimo w'Imana, yashatse uko yashuka abavuga ko bafite ukwizera. Ntabwo yashatse abiga kugira ngo bazagire kwizera, yatoranyijemo babandi bo hejuru bafite kwizera, arangije abatera kuba abahezanguni. Abahezanguni, umuhezanguni ni muntu ki? Ni umuntu uba ubizi ko asiza kubisa umugore mu rugo rwe, ntaheruka gutanga iposho bya bindi wavuze, ariko yagera ku rusengero akabumbura Bibiliya. Bana b'Imana, haleluya, nizere yuko buri muntu wese afite amahoro mu mutima ndetse n'ikimenyimenyi. Buri muntu wese yicarane na madamu we uyu munsi, turiga icyigisho gikomeye. Buri wese yicarane n'umugore we. Ese uwanjye ari he? Abizi ko amusize ijisho ribyimbye, ariko hari abadamu bakunda Imana akavuga ati reka nambarireho amarinete nicare mu rusengero, nabwiye Imana ko ntazabura mu rusengero. Ubwo umudamu akaba yaje yicaye ku ntebe z'inyuma, hari uwo murimo kundebera, sheri wanjye ari hehe? Agahita mureba hariya, sheri egera hino, egera hino. Ikibwirizwa akagikubita, ntiyongeye kureba aho umugore ari kugira ngo amenye ite aho umugore ari, kugira ngo amenye aho areba. Umugore ari hariya, ntiyongera kuhareba, reba ahangaha, ubundi akabihaniza. Umuhezanguni, umuhezanguni mu nama y'itorero ahana abana b'abandi. Umwana wa kana kabyagenze gutya? Hoya, icyo kibazo ahubwo nta nubwo cyakagombye kudutinza mu nama y'itorero. Mufate umwanzuro mujugunye hanze y'itorero. Ariko iyo umwana we afite ikibazo, guhera kuri pastor aramubwira ati umbemo, ikibazo bagahora bakimura umwaka utaha, umwaka utaha, mukazongera kukigarura ari uko agiye kurongora umugore wa kabiri n'uwo yateye inda yaramwanze. Hezanguni, torero ry'Imana, iri ni itangazo ry'umuganda. Murabizi twagize umugisha, leta itwemera gukora umuganda. None rero abizera mwese, ejo mu gitondo tuzahura dukora umuganda, tuzawukorera mu Kanogo. Nyamuneka abantu b'Imana, mukoresha aya mahirwe, ntihazagira umuntu ubura. Reka ndebe abazaboneka, abantu bagashyira ejo. Turahurira neza neza mu Kanogo, wajya ko nukabona ukubitanye nawe yakije imodoka. Muheza ngo ni ibintu yavuze ku isabato ntanabyibuka bukeye. Umuhezanguni araza akakwigisha kubona agakiza, akakubwira intambwe umunyabyaha agomba gukora kugira ngo ababarirwe. Intambwe ya mbere ni iyi, iya kabiri ni iyi, iya gatatu ni iyi. Kandi abantu bigisha izo ntambwe bafite abagore babiri cyangwa batatu, usanga afite abagore babiri cyangwa batatu, ariko arimo arigisha intambwe zo kugira gute, zo kubabarirwa. Yahereye ku mugore we wa mbere babyaranye, akamusaba imbabazi. Umuhezanguni, Satani yafashe abantu biyita ko ari abizera beza, arangije abyinjiramo abahindura abahezanguni. Kandi reka ngire icyo mbabwira, mu bintu by'Imana iyo hajemo ibikabyo biba bipfuye. Kuririmba iyo ushatse kongeramo akantu umwuka w'Imana akakubuza ukagacomekamo ngo ushyushye iteraniro, biba bipfuye, Imana ihita iva muri iyo ndirimbo. Kubwiriza iyo ushatse kugira akantu ucomekamo, Imana ikakakwangiraho gahatiriza uti kararyoshye, karasetsa abantu. Icyo kibwirizwa Imana ikivamo ikagisigamo Satani, kigasigara kiryoshye ariko kidakiza. Mwitondere bahezanguni. Harya pastor, dufite abizera bangahe hano? Abizera babasengera hapana bo mwanditse? Uzi impamvu ituma hano usengesha abizera 2000 mu gitabo mukaba mufite abantu 800? Hari abahezanguni azajya mu bitabo byari ari atorero, sindana rimenya, nta umenya aho bwira ageze, wabona ntazaba n'umudivi. Ariko ni gute usengera ahantu uri umudivanisti ukamara ukwezi 2, 3, 4? Kandi ubwo ngubwo mu cyaro naho ngo babazi uwavuye mu cyaro ari umukuru w'itorero, ngo babazi ko nina hari umukuru w'itorero byahe, yageze iburyo asaza zimira nzima, ntashaka ko mumumenya, mumumenye ibintu bye bipfe. Yavuye mu cyara asize umugore, hari agakobwa ko ku rusengero arimo kurambagiza, uragira ngo bazamenye ko yubatse se? Ibyino habyaba bipfuye. Buri umuntu wese utiyegurira umurimo w'Imana aho ageze ngo yirekure yivuge, aba afite ibintu ahisha. Abahezanguni,
itorero rikaba rifite abantu 2000 mwajya muri raporo pastor akagenda na kabaraga gakeya kuri conference none pastor bimeze gute nawo azanye raporo y'abantu 150 mu bantu 2000 bingahe 2000 abaheza nguni baravuga ariko ntibakora umuheza nguni araririmba ariko wazajya kumushaka mu bitabo by'itorero muri raporo ntiwamubona nujya kumushaka mu bantu bagira amigisho ntayo uzamukenere mubazi kuririmba gusa reka nsaba Imana muri uyu mugoroba iturindemo abaheza nguni Imana iduhindura abana bayo Imana iduhe guha agaciro ibyayo no kwerura ko twayimenye tuve mu buheza nguni rero ikintu gikomeye yaba uyu mugabo William Mireri watangije abadivantiste yaba Martin Luther watangije abaprotestani na za ADPR zirimo na za Restoration Church ni iki aba bagabo bose baracanganyukiwe kuko umurimo batangije bayoborwaga n'ijambo ry'Imana ariko bababajwe n'uburyo nyuma haje ibintu by'amayerekwa bibiri ikagabanuka uyu munsi wa none Martin Luther azutse akazukira muri ano madini yo muri Kigali mu idini rimwe akazuka Imana ikamuzana ikahamwicaza akareba ibintu birimo kuhabera guturuka mu gitondo saa sita azajya kugera yongeye yapfuye yakwicwa n'umutima wamwica none se mu gihe cye ko bibiliya ariyo bashyiraga hariya bakiga baruha bakaririmba bakongera bakiga ibyanditswe ubu bagasanga ijambo ry'Imana nta mwanya rifite guturuka mu gitondo bari kuri pendo guturuka mu gitondo babagira gutya bazamura abarushye mushwari z'imyeru bazizunguza hejuru saa tanu n'iminota 40 umuyobozi w'idini ati rero dutashye nta bibiliya bazagira ngo twarayobye umuntu akabumbura bibiliya kuri tombora akagira gutya yarangiza ati ubwo umwuka ni ahangaha njyanye ati abo ni bo bari bakomeye mu ntwari Dawidi yari afite haleluya intwari Dawidi yari afite nawe uri intwari Dawidi asigaranye ibikobwa bakavuza ubwo bibiliya irizwe umuntu yataha umugabo yamubwira ati mama bimeze gute witonde ndi intwari Dawidi yasigaranye bibiliya irimo irigwa mu buryo bubi yashyizwe no ku ruhande irimo irigishwa bya tombora kugira ngo abantu batagira ikibazo ariko najya mbabwira niba usengera mu idini ritaguha umwanya ngo wicare mu byanditswe byera bibiliya isomwe neza umenye yuko amaraso yawe uzayabazwa turacyari mu ntambara ikomeye page 186 Luther nawe yahuye no guhangayika gukomeye ndetse n'umubabaro biturutse ku mikorere y'abari bafite gukabya mu kwizera aba bantu bavugaga ko Imana yavuganye nabo mu buryo butaziguye ubundi muri ino minsi murebe mu baheburayo igitabo cy'abaheburayo igice cya mbere umurongo wa mbere handitse ngo iki uretse ko buriya tujya tugira umuntu ngo yagiye ngo kureba ijwi ry'Imana ngo hari ahantu bamurangiye ngo azagenda ngo akajya kuvuganira n'Imana abaheburayo 1:2 kera Imana yavuganiye na ba sogokuruza mu kanwa k'abahanuzi mu bihe byinshi no mu buryo bwinshi naho muri iyi minsi y'imeruka yavuganiye natwe mu kanwa k'umwana wayo buriya akanwa ka Yesu ni bibiliya niba ushaka kumva iby'Imana ikubwira shaka umwanya wa bibiliya aba bantu rero bazanaga kubw'izo mpamvu bazanaga ibitekerezo byabo n'imyumvire yabo maze bakabiha agaciro kuruta ibyo ibyanditswe byera bihamya bibiliya yatangiye kurwanywa no gukurwa mu madini gake gake ubu protestanti bukivuka abadivanisi umunsi wa 7 mwandike iyi page volume ya 2 page ya 8 mu butumwa bwatoranijwe narababwiye ngo iki gitabo mugomba kukigura hari abantu bake nagiye mbona hariya hanze bagiye bakigura umva iki gitabo kiri ahangaha umudivanisi umunsi wa 7 mugurishe telefone nziza mugure telefone mbi ariko mugire iki gitabo kizabafasha guhangana n'inyigisho z'ibinyoma zadutse ubu nyinshi nanjye nk'umubwiriza iki gitabo cyazamuye imyumvire yanjye kizamura no kwizera kwanjye Ellen White
azamukiye ku magambo ari mu byashuwe 12 yaranditse ngo itorero ry'abadivanisi umunsi wa 7 riboneka mu buhanuzi riri ku rugamba kubera ko satani kiyo karwanya ubudatuza abantu bakurikiza amategeko y'Imana kandi bafite guhamya kwa Yesu. Satani umwanzi ukomeye aziko ageze ku mugambi wo kuyobya no gutera urujijo abadivanisi umunsi wa 7 yabacogoje umugambi w'Imana gutera abadivanisi mo iki urujijo. Umuntu akaza akabwiriza ibintu hano noneho mugataha mwese muzunguza imitwe ukabaza umuntu we bira bintu wabyumvagara tagatavuga ati ngewe numvaga nukuri pe byancanze ariko sha nubwo byancanze uriya mugabo ni umuhanga sha umva kwiga kaminuza si ikintu uziko yabimanukaga no kumwumva gusa ukuntu ababivuga ngiye numvaga n'ijwi rye riryoshye ariko umwizera atashye ari ikintu yumvise ntacyo urujijo. Kandi ikintu mbabwira ubutumwa Imana irimo guha abadivanisi umunsi wa none ni ubutumwa busobanutse ni ubutumwa n'umuntu ufite ikibazo cyo kudatekereza ngo ageze kure yumva kuko umwuka wera niwe urimo kwigisha abantu ntabwo ari twe turimo kubigisha. Ikintu icyo ari cyo cyose kera baravugaga ngo ubuhanuzi ntibwakwigishwa uyu munsi wa none amigisho arimo araza mu buhanuzi mu materaniro ibitabo by'umwuka w'abahanuzi birimo birasohoka harya mbabazi ubutumwa bwiza bwo gutsindishizwa none kubwo kwizera mwasomye intambara ikomeye ntimwabwumvise ni gute bababwira ko butumvikana mu itorero. Nawe yaravuze ngo satani nagira amahirwe agateza urujije abadivanisti azabacogoje umugambi w'Imana. Igihe cyose umubwiriza azaza ahangaha akabwiriza ibintu wenda nubwo mwamutarigeze mu byumva ariko ukumva utashye nta kintu utahanye mu by'ukuri Imana yegeye hafi kugira ngo nutabasha kuyibona akabakabe ayumve hafi. Ikintu gikomeye iteka ibitero bye bya satani biza buhoro buhoro kandi mu buryo bwihishe ndetse akenshi biza bifite isura yo kuyobora abagabo n'abagore bamaramaje bikabageza kure ku buryo bazizera n'ikinyoma biza buhoro buhoro bisa n'ibintu bizanye ububyutse ukwezi kwa mbere muri iga ukabona abantu bahindutse ariko namwe murebe ziriya nyigisho zatwaye abantu muri tumumenye usi abantu bize tumumenye umwaka babanze umwaka wa mbere twararimbe bigishaga ibintu bisobanutse wakwicara wasoma igitabo ukumva ibitekerezo biragutse. Reka njye ikintu mbabwira umwaka wa mbere bazamuye ibitekerezo by'abantu n'imyumvire yabo biragenda bigera ahantu heza ariko noneho bimaze kugeraho bibagirwa yuko Imana ariyo yari irimo kubigisha bayoboka ubwenge bwo mu ishuri batangira guhana ibyigisho bakurikije kaminuza bizemo kandi batangira kumva yuko ibintu by'Imana ko byumva bisaba amashuri yo mu rwego rwo hejuru aho niho ikorosi ryatakariye uvumbuye akantu akaza yakitiriye bantu b'Imana iki kintu cyamvunnye kukigeraho buriya nakore nakoze research nyimazemo nk'amezi nk'arindwi iki kintu nimukigire simple cyane uzi ko nabajije na pastor nsanga atakizi ndi umuntu ukomeye ariko nyine ntagara kubiyemeraho muha Imana amashyi ariko ndi umuntu ukomeye harya ubwo umuntu aracyakonekse ku Mana cyangwa yamaze kuyivamo. Rero ikintu agira mbabwire ibintu byose bizatwara abantu bikabakura mu nzu y'Imana bizaza biza bimeze nk'ibyubaka bibanze bigire n'impinduka bigaragaza mu itorero abantu bavuge bati kabisa mubwiriza yakoze amateraniro hano ku Kabeza ndumva mwamaze kumumenya yakoze ivuna iminsi itatu ari tekinike yakoresheje abantu bakazaza basabana imbabazi mu rusengero abantu umuntu akaza akakubwira ati narakwibye nta wundi mubwiriza urabikora banavuga batumva Imana yamanutse. Icyumweru cya kabiri yari asigaye aza yambaye ibirenge agahita ajya ku ruhimbi nta gahunda ndajyana muri gahunda n'abanyabyaha yazaga ngo ari muri moto wahita ahagarara gahunda zigahita zihagarara agahita atangira kubwiriza ibyo byasoje nabi kugeza ubwo no kugira ngo yongere agaruke mu itorero abatizwe n'umubatizo yawibye pasta reba umubwiriza wibiki reba umubatizo byabaye biba ariko byampaye isomo nk'umubwiriza ariko najya mbabwire ngo icyumweru cya mbere yaravuguruye abizera baravuga batumva pasta noneho turemeza neza ko Imana iri ahangaha ariko najya mbabwire mu cyumweru cya kabiri abizera bari bageze ku rwego rwafata pasiteri mu mashati urupfu ububyutse bwa hatari
pasteri bamufata mu mashati hizi umuyobozi wa conference niwabihosheje rero iki kintu satana zagikora noneho rero twigumire muri icyo gitabo page ya 8 mu myaka 70 yamamaza ubutumwa Elena White yahoraga hamagarirwa kujya guhangana n'inyigisho z'ubwaka cyangwa ziyobya mu buryo butandukanye imiburo myinshi yatanze ivuga ko ubwaka buzongera kubaho ubwaka bwitege kandi buzatwara abantu benshi inyigisho z'ubuyobe zizamaramo abantu hano muri rusengero kubera iki ejo bundi nabwiye abantu bafite bibiliya ngo bazamure ntangazwa n'uko kimwe cya kabiri cy'abantu bahangaha nta bibiliya bafite icyakora n'abana beza bizera abakuru b'itorero n'abapasiteri pasta barakwizera ko baravuga bati pasiteri serise ndamwemera pe bibiliya si ngombwa ko nyigura nzaza ngenda numva ibyo ambwira abagaturika nuko batangiye nabo baravugaga bati padiri ni umuntu ukomeye nimubura ndahasanga umuseseredoti ariko icyo nzi ni kimwe ntago yambeshye narababwiye ngo mugure ibitabo hariya cyokoze imana ishimwe uko bukeye nuko bwira mbona abantu bagenda bagerageza kubigura ariko ubu mwese murimo muragura inkweto n'imyenda bya noheli byibuze washatse uburyo usoza umwaka ufite igitabo kimwe byibuze kizagufasha mu myumvire yawe rero aha iyi foto murimo murayireba neza reba uyu mugabo umva bibiliya yayibumbye sisiteme igezweho niyo gusenga bamanitse amaboko ubona abadivanisiti baratangiye oh yes yes mwiza oh ariko pasta mu materaniro makuru wagiyemo mu mateka y'itorero wize iyi misengere yo kumanika amaboko wigeze uyibona mu badivanisiti noneho rero agashya dore aka ni agaki akabonye dore murebe mu biganza byabo bafitemo udutambaro tw'umweru iyi ni sisiteme y'aya madini yayobye ariko biratangaje ko mu minsi yashize nagiye kubona mbona korali yacu ikundwa nayo irazunguza udutambaro no kutuzunguza rwose ntibazi iyo bivuye ubu abantu benshi dutunzwe n'ibintu bivi baburona aba babwiriza bo mu madini aya arimo kuvuka aba babwiriza bafite ukuntu bafata mushwari bakazishyira hamwe bakazisengera noneho ya mushwari bakavuga ko ifitanye isano n'imbaraga za mwuka kubw'ibyo rero uraza ugatanga amafaranga bakayiguha noneho rero kugenda uyihindukiza ni ko ubuntu bw'imana bumanukira muri wowe yes bigeze ubwo abadivanisiti b'umunsi wa karindwi bashobora gutegura mushwari nawe bakazunguza ibyo mvuga ndabeshya ntabwo mubizi turaho biva ngibi Elena White yavuze ngo iki akaga kugarije amatorero yacu nuko ibintu bishya kandi bidasanzwe bizinjizwa muri ayo matorero ibintu bishya kandi bitagize gute bakuru b'itorero twebwe hari akantu k'agasiriprize dushaka kuzabakorera ariko bo siriprize nyine ni siriprize pastor agatangira mumbwire muzabigenza gute oya pastor wowe tuza ntunyizera ntunyizera pastor yeta kwizera okay ibintu rero ni njye mbirimo tuza n'agasiriprize nyine siriprize na pastor ntagagomba kubimenya wajya kubona ukabona abantu baramanutse bakoze umurongo ukajya kubona umuryango umwe bawuturukanyemo amabuji uwundi muryango bawuturukanyemo ibintu by'ibirabyo n'ibiki wajya kubona ukabona basabye uru ruhande ngo bazamure amaboko abangaba bayamanure bano bagire gute noneho ugasanga pasiteri nawe byamucanze arimo arareba hagiye gukurikira wiki pasiteri rega ni siriprize kajya ikintu mbabwira Elena White yeretswe yuko amatorero azagira ibibazo ari uko ibintu bishyashya kandi bidasanzwe muzaza mwicara muvuge muti korari mwakoze amakosa bakubwira ati pasta twereke muri kanuni za kanisa aho byanditse mbese utekereza ko kanuni za kanisa zanditse none se muri bibiliya yanditse mu rumogi bibiliya yanditswe mu gihe ubwo buhanya bw'urumogi bwari butaratekerezwa niyo mpamvu muri bibiliya guturuka mu itangiro kugeza mu byahishuwe nta rumogi rurimo rero hari ibintu birimo kwaduka uyu munsi wa none by'amahano ariko bitanditse muri kanuni zake za kanisa Elena White yaranditse ngo ibintu bishyira intekerezo z'abantu murunga bangabo kandi bibatera imbaraga igihe bazikeneye cyane mu by'umwuka bitabatera imbaraga
hakenewe ubushishozi kugira ngo ibintu bishya kandi bidasanzwe bitabangikanywa n'ukuri ngo bibe byabo umugabane umwe w'ubutumwa bugomba kwigishwa muri iki gihe. Dukwiye kurinda ukuri kwacu kw'abadivanisi umunsi wa karindwi kugira ngo kutavangirwa n'ibintu bishyashya birimo kwaduka. Umubwiriza najya gutangira kubwiriza, abantu babanze bakoma amashyi, namara gukoma amashyi bose bagire gutyo umubwiriza abone gutangira. Reka ngire icyo mbabwira, ntibiri no mu mugambi w'Imana kuba umuntu agiye kubwiriza mukabanza kumuvuga byose muri detaye, ntabwo ari gahunda y'Imana. Hawe uyu mubwiriza Imana yatwoherereje, ntimumurebe gutya, ni umuntu ukomeye afite PhD mu bigendanye n'amategeko. Uko mumureba ni umuntu w'Imana cyane, buriya ni umuntu ukomeye, mva ni umuntu ukomeye no muri leta, ubu twagize umugisha udasanzwe. Ayo magambo kuki batayavuze kundi mubwiriza wavuye mu cyaro? Mwagize umugisha udasanzwe mugereranyije n'uwuhe mugisha? Ni ukuri mujye muza mudusure, abantu barabakunda. Bagize gute? Umuntu yarangiza nawe akaza agaca mu nyurabwenge ze. Reka ngire ikintu mbabwira, mwitonde cyane, mwitondere uru ruhimbi. Bantu mumanajinga urusengero, mumanajinga uru ruhimbi, nimutarumanajinga Imana izarubarabaza. Aha irinda amagambo uvugira, irinda ibintu uvugira. Reka mbahe urugero, nubwo tuba turimo kubwiriza, amagambo mvuga mbanza kureba yanditse hariya. Uranyumva neza? Hari ijambo ushobora kuvuga ugashyira itorero mu bibazo kandi igihe kitaragera. Hari amagambo ushobora kuvugira ukabusenya imiryango nk'itatu cyangwa ine kandi utagize gute? Utabizi. Hari ijambo ushobora kuvugira hano uri umuyobozi, abapfakazi bose ntihazagire ugaruka mu rusengero. Yego, tugiye gusenga. Mushaka uburyo buri mugore wese yegerana n'umugabo we bafatane mu kiganza. Ntiwibuka yuko mu iteraniro hari abatagize gute? Batabafite nguvu guti. Mu by'ukuri hari n'abandi aho isi igeze, aho icyake tugejeje, hari abandi batagize amahirwe yo kuba babafite. Abo nabo ndabinginga ngo bafate mu kiganza cyande cya Yesu. Iryo jambo utaryongereyemo, hari umuntu w'umumama uba utazagaruka mu materaniro yawe. Uhagaze imbere y'abantu urimo urabwiriza, ariko kukuguza imodoka vuba ukazaza uhagara imbere y'abantu, amafaranga y'inyubako murayazana? Ntimuyazana, ukoze mu mufuko. Ninde wakubwiye imbere aho ngaho hari abantu bakuregeje n'icyubahiro ariko bacecetse batazwi? Igihe cyose uri mu iteraniro rero, jya ubara yuko harimo ukurusha ubwenge, umenye ko ari ukurushamo kuba umuntu w'Imana, umenye ko ari n'ukurusha ibyo urimo kwigisha. Ibi bizabafasha. Ikindi, kuri uru ruhimbi mugabanye ubusirimu, mwongere ubukirisitu. Korari zirashaka kuririmba gisirimu, ababwiriza barashaka kuba abasirimu. Nta mpamvu z'ibitabo, ikibwirizwa arimo aragifata muri telefone. Bantu b'Imana, hariya muri Matayo mwahageze, tujyane muri telefone. Yitonde. Ellen White arangije arandika aravuga ngo ubutumwa twabwirije abatuye isi bugomba gushyirwa ahagaragara kandi butavangiwe. Ellen White yarakomeje mu butumwa bwatoranijwe volume ya kabiri paji ya 11. Igihe kigiye kugera mu bwoko bw'Imana bwasigaye, habemo bamwe bakira inyigisho z'ubwaka n'iz'ibinyoma, bavuge ko ariko kuri. Ibyo bizuzuza intekerezo za benshi imyumvire y'ubuyobe idafite umwanya mu kuri kugenewe itorero muri iki gihe. Hamwe murebe, yarimo ararira, yatunze urutoki, uyu nguyu yarimo arabira. Murebe ubu ngubu iteraniro nk'iri ngiri ririmo urusaku, abantu bose bari hejuru, induru zivuga, iteraniro nk'iri riryohera abantu. Cya kumva umuntu ariko muyobozi, wenda si ukurwanya, ntimugire ngo ni ugupinga. Muyobozi unyihanganire mwibarize, kuki ibintu bya hano igikondo biba bikonje? Ariko muyobozi, ejo bundi naramanutse njya hano hirya kwa Gitwaza, mvuyeyo nagiye muri Restoration Church, naraje nza hano hepfo igikondo, umva hari amatorero abashyushye kabisa. Uzi kugeramo wabona ibintu ukabona ko Imana ihari, ariko twebwe ni inzogera, abantu bicaye, inzogera bicaye.
ibintu byacu biba bibishye, korari igiye kuririmba yajya gukora akantu kagashya utubona bya bisaza birakaye. Ako muyobozi rwose mwagiye mugabanya rwose, mujye mugabanya kode. Hari iwacu igikondo mugira kode, muzi kode baba bavuga. Iyaba abayobozi bacu bose bari bafite kode. Kode ni umutekano, kode ni security. Umukobwa udafite kode aba ari biri hanze. Ugomba kuba ufite kode kugira ngo umuntu azakwinjire, ubuzima bwawe bumenye. Ni wa muntu muzaba mwavuganye uko muzabana, ni uzaha password amenye uko utekereza, amenye n'uko ubaye. Ntabwo buri muntu wese yemererwa kukureba mu mutwe. Abayobozi b'itorero bagomba kuba bafite kode, password yabo ikabizwi na Yesu Kristo, ku buryo imbere y'ihame akubwira tumva, nubwo waba uri umukobwa wanjye ibyanditswe byavuze ngo. Iyo niyo twita kode. Umva pastor, Imana ijya ibaha kode rwose. Hari ikintu mukwiye mugabanye amarangamutima, mureke itorero ry'Imana riyoborwe n'ijambo ryayo. Ellen White yaranditse ngo ntihigeze na rimwe habaho igihe ukuri kwigeze guhura n'ingorane zo kugorekwa, gusuzugurwa no guteshwa agaciro binyuze mu mpaka z'abantu zuzuye ubukana nk'uko biri muri iyi minsi yanyu. Abadivanisi ne duhamagarirwa kuzaza tujya impaka za ngo turwane. Mwebwe itorero ryanyu ryarayobye, namwe ryanyu ryarayobye, ndakubwiye ngo ufunze mu mutwe wowe, itorero ryanyu ryarayobye. Umva ntunuke, ntunyineshe, nanakumanyura, itorero ryanyu ni ryo ryayobye. Umubwira abo ubundi abo ni abakirisitu. Ubwo ngo ni abakirisitu ngo umwe arashaka kwemeza undi. Duhamagarirwa kwigisha ibyanditswe byera, ariko ntiduhamagarirwa kujya mu mpaka zidafite icyerekezo. Iyo dutinze mu mpaka, agaciro k'ukuri kwacu ntago abantu bagira gute bakabona. Iki kintu mukimenye. Ariko dufite abantu Satani yashyizemo umwuka wo kutanyurwa. Ujya uba urimo kwigisha icyigisho, ukigisha ngo nuko Yesu arahava ajya i Nazareti iyo yarerewe, ukajya kumva umuntu akongobotse inyuma iri aje kukubaza ikibazo. I Nazareti hasobanura iki mu bya Mwuka? I Nazareti izeye ko Yesu yari agiyeyo nyine aho yarerewe, hasobanura iki mu bya Mwuka? Ariko bayobozi b'itorero ntimukadupfunyikira amazi, bizera mwiriwe. Mwebwe murumva i Nazareti nta kintu bisobanura, abandi bati bifite icyo bisobanura. Rata nimutubwire, ntimukatubeshe. Kongera gasubira hariya, abantu bagakoma amashyi cyane mu rusengero. Ijya ubabwira wowe, ijya ubabwira. Ariko mbabaza, Yesu kumanuka ajya i Nazareti iyo yarerewe, hari ubuhanuzi burimo? Ugasanga umuntu mu rusengero abantu baramumenye ntajya yemera. Umva noneho ikintu cyasekeje, pasiteri wanyu aramuzi umuntu wo kumuhima, nigishije icyigisho, igitabo ntacyo afite, arimo gusoma ikindi, nanze ibibazo, amanuka ari uwa mbere. Ahageze burya Satani nawe ni umugome, arabanza arambaza ngo kuri ibyo, abarambwe ngo kuri ibyo mwari murimo kwigisha ngo nahageze ikibazo, nibihe twari turimo kwigisha? Abaraturitse avuze ibyo yari arimo gusoma, abizera bose baraseka. Ndamwani rero jya kwiyicarira, ibyo ni ibyo wize, ntabwo ari ibyo twe twageze gute. Nagira ngo mbabaze, ni gute uba udafite ibyigisho by'ishuri ryo kwisaba tugashaka kunganira? Ni gute usanga abantu biga intambara ikomeye nta gitabo ugira, winjiye ukererewe ugashaka gutanga inyunganizi? Ni ubupagani, ubwibone mu bya Mwuka. Dufite abantu baza mu rusengero baje kureba uko umuntu yigishije. Buriya mugabo nabonye uko biri kose, mu babwiriza bageze aha ari nko ku mwanya wa kane, ko nabonye arigisha kame mu bundi buriya banashatse uriya mwanya iyo banawuma njyewe biriya bintu arimo kwigisha ndabisanga ngo mbimaranye imyaka nka 20. Ugasanga umuntu, dufite abantu baza mu rusengero Imana ntibayihabone, niyo mpamvu ajya avuga ngo nta Mana ihari. Kubera iki se? Wayihabona ute Satani ikuzanye mu rusengero? Uze mu gitaramo uje kureba korari imyenda zambaye, uri butahe upinga amajwi yabo, ubundi ubwo wazanywe n'iki? Mu rusengero uje kureba aho barugejeje, mba barubatse nibyo koko, ndabona harimo amakaro, ariko kariya gahande gasigaye nibashyiramo amakaro ngaho ndi mama zaba yarabyaye. Umva ikintu cyamuzanye mu rusengero koko, kugira ngo umuntu azanywe mu rusengero no kureba aho amakaro ataragera. Satani agiye gukora umurimo we, abantu bariyinjije bazana n'ubuyobe bwabo bwinshi butandukanye, bavuga ko ari ubwenge bushyashya bw'agatangaza ku bantu.
ubwenge bushyashya bw'agatangaza mu gitabo cy'uwifuzwe byose. Ayo magambo ndumva na benshi muri mwe barayasoma. Iyo umuntu ashyize kure ijambo ry'Imana agashaka kuyoborwa n'ubwenge bwe, ngo Satani aramufata akamuyobora ku yandi masoko y'ubwenge, umuntu akazaza yigisha ibintu mukumva birahanitse ariko nta Bibiliya. Satani yaramuyoboye mu yindi soko y'ubwenge. Turabafite b'abanyabwenge mu kubwiriza ariko b'abanyantege nke mu mico ya Gikristo. Ku ijambo ry'Imana barishyize ku bantu. Ibi bintu rero biranakomeye cyane. Ibi rero nibyo bita meditation. Meditation ni ukuririmba indirimbo igice cyabaryoheye mukagitindaho. Nk'uko izuba rituvira rikarabagirana bagaye, nk'uko izuba inshuro nk'umunani mpaka umuntu wese afunze amaso arimo kureba ibindi bintu izuba nyine yaribonye. Ukumva abantu bose mu rusengero izuba baribonye, ukamenya yuko noneho indirimbo yagize gute yumvikanye. Hari itsinda ry'amasengesho nzi baririmbye indirimbo z'abadive bumva nta gakiza, badukiza ADPR. Meditation, ushaka kubona Imana ku mbaraga, gutegeka Imana ukayibonera igihe uyishakira. Iyi myizerere yose yamaze kugera iwacu mu badivantisti. Hari n'umuntu bazana hano ngo asengere iteraniro akabanza akavaha akikubita sehashika akamanuka agaruka kuri burigade, akava kuri burigade akaba aragiye muri Amerika akagaruka. Hari wigeze kubikora iwacu yisanga yatangiye gusengera ibiryo. Satani njye naramwumvaga n'amatwi yanjye, arangije agiye gusoza isengesho arwana naryo kugira ngo ritayoba, asoza avuga ngo nk'uko watugeneye ibyo kurya by'umwuka ukarabye imitima yacu turye neza. Umva abadive cyo koze muri abahanga. Umuntu usenga akamenya amakosa yakoze mu isengesho, mu isengesho akaba ari n'ahagarurira aya makosa. Ngira ikintu mbabwira, irembo ryitwa gusenga muryitondere, mwirinde kwangiza irembo ryitwa gusenga. Mugabanye amarangamutima, musaba Imana ibigisha uko mukwiye gusenga. Abigishwa ba Yesu baraje babwira Yesu batumva rero twigishe gusenga nk'uko Yohana yigishije intumwa ze. Yesu arababara cyane, abigishwa be Yesu arababara cyane, arangije avuga ati mwebweho nimujye musenga mujye muvuga ngo, bivuze uyu munsi wa none Imana irimo irashaka isengesho ryawe ry'umwimerere, ishaka yuko usenga isengesho wakuye kwa mama wo kwa pastor. Numvishe kanaka asenga gutya, umva umubwiriza wadukoreraga amavuna numvise yasengaga gutya, kugeza ubwo abantu basigaye basenga umwami w'iteka. Abana bawe muri iki gisenge cyitiriwe izina ryawe, turi mu gisenge turi imbeba, dore mu gisenge ngahari. Abantu bigeze bumva ayo masengesho mushyira akaboko hejuru, singaho muri iki gisenge cyitiriwe izina ryawe. Ayo masengesho avuye mu cyaro baravuga, mu cyaro baba bafite urusengero rushaje murabizi, agasengero kaba ari gatoya. Ugiye gusenga aba yumva igisenge kiri aho ngaho, akavuga ngo munsi y'iki gisenge cy'inzu yitiriwe izina. Noneho rero kubera isengesho ari rikoperano, umuntu aratangira ati muri iki gisenge cyitiriwe, twe turi mu gisenge. Ndajya mbabwire ngo mwirinde amasengesho y'amakoperano. Gitare cy'isungwa n'amahanga, hari abantu bazi gutaka Imana mu masengesho. Uhoraho ugize gutya na gutya, ugize gutya na gutya, ugize gutya na gutya, gitare cy'isungwa n'amahanga. Noneho n'umuntu wavukiye i Kigali utazi ibyo binyarwanda bikomeye nawe agashaka guhera muri gitare cy'isungwa n'amahanga, ubundi ugeramo ukanakonoza. Mwitoze amasengesho yanyu atari ayo mu gasozi. Isengesho rivuye ku mutima ry'umunyantege nkeya, Imana irishyiramo umubavu uhumura neza, rikazamuka rikagera ku Mana. Mufite abantu muri runo rusengero rwanyu mwishyizemo ngo ko ariba Imana yumva, akabazo kose kabaye, uryamye akumva inda yamuguye nabi yirukira kwa mama w'Imana, ubu hari abadamu asigaye bitwa ba mama w'Imana. Uve muri ibyo bikabyo. Dawidi agiye kujya kwica Goliyati bamwambitse
ikoti rya Sawuli ateye intambwe biranga aragaruka arabwira ati ikote ryanyu ni muri gumane ndakoresha ibuye ryanjye ibuye ni rya Imana ari yagenye yuko riri bwice Goliyati ikigeragezo kiri imbere yawe Imana yateganyije yuko kizicwa nibuye ari ryo sengesho ryawe rigira inyantege nkeya ushobora kuba utazi kugushoreranya amagambo ngo isengesho riryohe mu matwi ariko mu ijuru hari Imana mu isi hari umwuka wera ushinzwe gutondeka amagambo yacu akagera mu matwi y'Imana afite icyerekezo Enawati yaranditse ngo mu bihe bizaza azamuke kuri amagambo yo mu rwambere rwa Timoteyo kane umurongo wa mbere Pawulo yandikiye Timoteyo ati mu bihe bizaza bamwe bazagwa bave mu byizerwa bite ku myuka iyobya n'inyigisho z'abaki inyigisho z'abadayimoni ibintu byose umuntu yarwaye ni abadayimoni washishutse ibirenge ni abadayimoni umutima hano mu kaboko hari ikintu cy'umuriro kizamo uwo ni umudayimoni mu nzu waba ufitemo imbeba muri purafo za mbeba zikaza zikubita purafo nka saa sita za ninjoro ni abadayimoni barimo ibintu byose byabaye abadayimoni abantu bazagushwa n'inyigisho ziyobya n'imyuka y'abadayimoni Ellen White yazamuke kuri amagambo arandika ngo Satani ubwe aziyoberanya yinjire anyuze mu tuyira duto duto tugenda twaguka uko inkota ze zizagenda zica inzira muri iki gihe amayeri ya Satani yo kwiyoberanya azinjizwa mu murimo w'Imana wihariye rero yaranakomeje arandika ngo mu cyamagana ni 43 n'icyamagana ni 44 twahamagariwe guhangana n'ubwaka nk'ubwo abantu baravugaga bati mfite mwuka muziranenge w'Imana maze bakaza mu materaniro bakikaraga nk'uruziga Henawe yajyaga kubona akabona mu iteraniro umuntu akaraza ijosi abantu bagatavuga ati mwuka arahageze Bibiliya ntabwo ari amagambo yanjye ubutumwa bwatoranijwe volume ya kabiri page 21 barazaga bakavuga ko aribo bafite umwuka ndetse mu materaniro bakikaraga ntabwo twari twagera kure ubu baracyabikora bihisha ariko igihe kizagera bajya ahagaragara barikaragaga bityo kubera ko abantu bamwe batashoboraga kwemera ko ibyo ari igihamya cyo gukoreshwa na mwuka w'Imana bafatwaga nk'abanyabyaha Uwiteka yantumye kujya hagati muri ubwo bwaka abantu bamwe bazaga aho ndi maze bakambaza bati ni mpamvu ki utifatanya n'abo bantu Ellen White ko abantu b'Imana babonetse kuki utifatanya na ririya tsinda ariko kuki utajya gusenga muri ririya tsinda bari hano abantu b'Imana umva ikibegera Ellen White abantu barazaga bati ni mpamvu ki ni utifatanya nabo narabasubizaga nti mfite undi muyobozi utari uyu nguyu mfite undi muyobozi utari uyu umuyobozi w'umugwaneza kandi woroheje mu mutima utarigeze akora nk'ibi muri gukora ahangaha amen igihe cyose hari akavuyo akajagari inyigisho z'ibinyoma n'abantu babeshya ngo Imana irimo irabavugiramo Ellen White yarabarebaga agahita abwira ati njyewe sinaza muri ayo materaniro yanyu mfite undi muyobozi buriya rero abadivanisti ntabwo twemererwa kujya mu masengesho y'amadini yose kubera iki dufite undi muyobozi hari ibintu tutemererwa gukorera hano mu rusengero kubera iki dufite undi muyobozi utarigeze akora nk'ibintu birimo gukorwa muri ano madini aho umugabo afata ikiganza akagikoza ku mugore w'abandi ngo arimo aramuvura ibi bintu biratangaje iri tsinda ry'abantu ryikorezaga abantu imitwaro y'ibigeragezo n'imisaraba y'imihimbano Kristo atigeze abikoreza abadivanisti bose ubu ngubu urajya gusenga umuntu akabwira ati niko weretswe Kristo ku musaraba none se ukamubwira uti naramweretswe none se umweretswe yaramwenyuye cyangwa yararize niba yararize ntabwo urababariye niba yaramwenyuye ari ku musaraba rero ngo harababariye inyigisho z'imisaraba y'imihimbano zamaze abadivanisti bavugaga ko bakiza abarwayi kandi bagakora ibitangaza bari bafite imbaraga ya Satani y'ubupfumu nyamara baragandishaga bagatwaza igitugu kandi bakarenganya abantu Imana yaradukoresheje ngo tube umuyoboro wo gucyaha abo baka ndetse no gufungura amaso y'abantu bayo b'indahemuka kugira ngo babone imiterere nyakuri y'umurimo w'aba baka
amahoro n'ibyishimo byaje mu mitima y'abitandukanyije n'ubu bushukanye. Haleluya. Hari abantu twigishaga tukajya muri aya matsinda tukabwira abantu uko bayobye, kandi koko hashira iminsi ba bantu twagaruye bakaza bati pastor warakoze wankuye mu muriro, uyu munsi none barahari. Ujya kubona ukabona umuntu araje ati nkuzi ba bantu wambwiye ngo sinkajyemo, ati burya nakomeje kujyayo, ati ngeraho none Imana inyerekera ikintu cyankuye, ati mva warakoze. Ubuza aho bageze ubu barorora ingurube barimo baragira gute? Reka njye ikintu mbabwire, igihe cyose umuntu ari mu ntege nke yajya umuzana, igihe kizagera gushimire amenye umuriro wamukuyemo. Kandi ikindi kintu gikomeye, mu cya 1845 habaye inama i Albany muri Amerika. Iyi nama yari irimo abantu 61 bari bahujwe no kureba hazaza h'amatsinda akomoka kuri mireri, kubera yuko abategereje kugaruka kwa Yesu Yesu ataje bacitsemo amatsinda 4. Rero ayo matsinda 4 yari ayangaya: Evangelical Adventist, ababizeraga umuriro utazima no kuba roho idapfa. Basenyutse mu cya 1916 ariko bari nk'abagaturika. Aba kabiri ni itsinda ryitwa Life and Advent Union, batangijwe n'umugabo witwa George Stolz mu cya 1863. Uyu mugabo watangije ibyitwa Bible Examining, kandi we na mugenzi we Joseph Says bagiriye inama kandi bigisha Charles Taze Russell, ariwe watangije abahamya bande ba Yehova. Rero nimubona abahamya ba Yehova bafite sisitemu ijya gusa n'iyacu, dore itsinda ry'abagiriye inama. Bagiriwe inama n'abadivanisi bitwa Life and the Advent Union. Barabanje uyu mugabo washinze abahamya ba Yehova yarabanje yiga muri iri tsinda ry'abadivanisti, baramwigisha bamwigisha ukuntu Bibiliya yigwa n'uburyo babasa ibibazo bya Bibiliya. Arangije rero ahera kuri ibyo bitekerezo afata inyigisho z'ubuhanuzi no gushyiraho ibihe bya gihanuzi. Ibyo byatumye aba Yehova bigaragara ko bafitanye isano n'amatsinda akomoka kuri mireri y'abadivanisti. Ariko noneho ibi biratangaje, Adventist Christian Church batangiye mu cya 1861, ariko noneho hari itsinda ryitwa Abadivanisi umunsi wa 7 ari ryo turimo, ryatangijwe n'abantu 50 bakomokaga mu madini atandukanye, ariko bunga biyunga ku bw'ijambo ry'Imana. Barangije iri torero ritangira ku mugaragaro mu cya 1863. Rero niyo mpamvu muzasanga twe twitwa Abadivanisi umunsi wa 7, kuko hari abandi badivanisti b'inzego zitandukanye. Ubuyobe bwinjiye mu itorero bwatumye abadivanisti havukamo amatsinda atandukanye, abakamira inka hasi, abatema insina, abagize gute, abagize ubu dufite n'abatajya ngo bafata indangamuntu. Ibi rero byaje gute? Yesu Kristo ataje, itsinda ry'abadivanisti ryacitsemo ibice bitatu. Itsinda rya mbere ni itsinda dukomokamo ngiri, ryari rihagarariwe n'umugabo witwa Edison, Joseph Bett, umugabo wa Ellen White witwaga James White n'abandi bantu. Iri ryiswe Seventh Day Adventist Church. Abangaba nibo batwebwe barakomeje. Ariko mu cya 1858 Satani yacomoye mirindi tsinda mu itorero ryacu, bahita bitwa Seventh Day Church of God. Abangaba batangira nabo baje kongera barashwana, bacomokamo abaki abagorozi. Noneho rero hari abandi batangijwe n'umugabo witwa Himes. Abangaba ni abadivanisti bemeje inyigisho yo kugaruka kwa Yesu, bafata ibyigisho byose, ariko barangije bati icyumweru ntago twakireka, bahita bitwa abadivanisti ariko basenga ryari ku cyumweru. Iri tsinda naryo ryaraje rigenda rizima gake gake. Noneho ariko rigezemo hano mu cya 1854 ryacomotsemo itsinda ryitwa Adventist Christian Church. Abangaba bo rwose buriya mugabo witwa Russell mumurebe, ubwo havutse n'abandi baturutse ku mugabo witwa Stolz. Uyu mugabo muzamusoma muri iki gitabo cyitwa Ubutumwa Bwatoranijwe, wazanye ubuyobe bw'amayerekwa n'ibiki byose. Uyu mugabo nawe aba bantu baturutse iwe havuka irindi tsinda nanone ry'abandi badivanisti, noneho abahamya ba Yehova baturutse rero. Uyu mugabo witwa Russell yafashe muri aba badivanisti basenga ku cyumweru, afata n'aba basenga ku cyumweru, afata n'aba ngaba basengaga ku cyumweru, ahinduramo abahamya baki ba Yehova. Ariko mu badivanisti nyakuri ntiyigeze akora, yo yaratinye ko bari bafite ibihamya by'umwuka w'ubuhanuzi.
uyu munsi wa none dutandukane n'aya matsinda yayobye. Aya matsinda yayobye Elena White yandikaga ibitabo bakabyanga bakavuga ngo hoya, uko werekana twe turereko ahangana nabo kurindagira kwabo kugeza ubwo bahindutse abagaturika pili, byatewe n'uko nta mwuka wanuzi bemera. Uyu munsi wa none n'ubu mu matorero yacu dufite abantu batemera umwuka wanuzi. Bwiriza Bibiliya gusa ariko nuterura igitabo cy'intambara ikomeye. No, ibyo ni logique, ni ibitekerezo by'umugore. Abantu nk'abo muzisanga barahindutse abagaturika. Rero irindi tsinda nirya bitwa abadivanisti b'abanyamwuka, muri rebe ryatangiye mu cya 1845 riramanuka, bigaragara ko amarengero yabo yabuze. Ariko abadivanisti b'abanyamwuka uyu munsi wa none bongeye bavutse hano, dore hano Satani yabafungiye. Si ubwa mbere Elena White yabanditseho ibitabo byinshi abadivanisti b'abanyamwuka n'uburyo bazacanganyukisha itorero. N'uyu munsi wa none niko bimeze. Rero icyo nagira mbabwire, iri torero ryacu rirangwa cyane na Satani. Akenshi ibyo abo bantu bavugaga ko ari umucyo mushya bahawe byari bifitanye isano n'ubutumwa bucira w'iteka itorero n'abayobozi baryo, kandi akenshi bagashyiraho ibyerekeye igihe. Ubu butumwa bwavugaga ko itorero ryahindutse iki? Babuloni. Murebe noneho, ndimo ndasoma amagambo ari mu butumwa bwatoranijwe volume ya kabiri page 50. Rimwe muri ayo matsinda nkaryo ni iryiswe ijwi rirangurura rya marayika wa gatatu, ryari riyobowe na Bwana Stanton. Iryo tsinda ryararwanyijwe hifashishijwe inyandiko zitandukanye zasohotse mu kinyamakuru cyitwaga Urwibutso n'Integuza mu mwaka w'icya 1993, zifite umutwe uvuga ngo itorero ryasigaye ntabwo ari Babuloni. Hari habonetse inyigisho ivuga ko abadivanisti babaye iki? Babuloni. Iriya nyigisho yararwanyijwe mu cya 1993, ariko uyu munsi wa none inyigisho ivuga ko abadivanisti babaye Babuloni yarongeye igarurwa n'abaki? N'abagorozi. Ariko nabo ntibazi umwuka barimo. Ibihamya bya Elena White byose bitwereka yuko itorero ry'Imana ritazaba Babuloni, ahubwo abanyabyaha bazashyirwa hehe? Hanze. Neretswe abantu benshi bazavuga ko bigishijwe n'Imana mu buryo bw'umwihariko, kandi ko bazagerageza kuyobora abandi ndetse biturutse mu bitekerezo biyobye byerekeye ku nshingano bafite, bazakora umurimo Imana itigeze ibashinga gukora, kubera ko abantu bagiye kurushaho kuyoberezwa mu bihugu by'amahanga ndetse no muri Amerika. Reka rero twihute, abantu benshi bumvise mvuga kandi basomye inyandiko zanjye, nyamara nta muntu n'umwe wigeze wumva mvuga ko nkora ibitangaza. Elena White abwiye abantu ati gasopo, ntihazagira umuntu witwaza ubuyobe bwo gukora ibitangaza ngo avuge ngo nanjye Elena White nakoze iki? Ibitangaza. Turi mu butumwa bwatoranijwe volume ya kabiri page 43. Nta muntu n'umwe wigeze wumva ko nkora ibitangaza. Inshuro nyinshi nagiye mpamagarirwa gusengera abarwayi kandi ijambo ry'Imana ryarubahirijwe. Amen. Ijambo ry'Imana ryarubahirizwaga kuruta yuko navuga ngo ngiye kuzura. Abadivanisti b'umunsi wa none dufite uburyo noneho n'abantu bacu barimo kurwara turimo kubihishana tukabajyana ahantu ngo bajye kuvurwa, bajye gukorerwa ibitangaza. Yewe dufite n'abadivanisti bacu ngo basigaye babikora. Twikomereze, tuzahura n'abavuga ibinyoma. Abahanuzi b'ibinyoma bazaduka, hazabaho inzozi n'amayerekwa by'ibinyoma. Ariko mwebwe mubwirize ijambo ry'Imana. Amen. Ntimutandukane n'ijwi ry'Imana rivugira mu ijambo ryayo. Ngiki kintu kigiye kuturinda cyonyine. Elena White ati umuyoboro umwe rukumbi mwuka w'Imana akoreramo ni ukuri. Igihe cyose muzakoresha imbaraga zanyu, umwanya wanyu, amahirwe yanyu yose mukayakoresha mushaka ukuri, muzunguka byinshi kandi Imana izavugana namwe. Rero aya magambo aratangaje. Rero uyu munsi wa none abantu barimo barajya mu butayu, nagira ngo mbamenere ibangaho ubutayu bwaturutse, ubutayu bwazanywe n'abagaturika. Iyi ni paje y'igitabo cyabo Amateka ya Kiliziya, paje 69. Ni igitabo cyo mu 1990 cyanditswe n'itorero rya Mutagatifu Paulo, ishami ry'amateka, seminari ya Nyakibanda. Tugiye gusoma rero ayo magambo nayanditse uko ari kuri iyo page. Mu gihe ubukristo nyabwo butari bukigaragazwa no guhorwa Imana, ubwo akarengane kari karangiye, bwungutse ingufu mu buryo bushya bwo kubaho wenyine mu butayu.
akarengane gahagaze kugira ngo abagaturika batoza abantu gukunda Imana bateguye ubutayu. Ubwigenge bwahawe Kiliziya no gutoneshwa n'ubutegetsi byatumye mu kinyejana cya kane muri Kiliziya haduka abantu bakazuyaza. Ikinyejana cya kane ubwo ni uguturuka mu mwaka wa 300 kugeza mu wa 400 cyagiye Konstantino yinjiraga. Muri Kiliziya hadutse abantu bakazuyaza n'abandi bishakiraga amarongo. Mu guhangana n'ibyo bibazo rero, kwiyegurira Imana mu busugi no kwibabaza byitabiriwe n'abantu benshi babyishimiye. Monaki kubita iminsi 43 atanamwa kugira ngo yereke Imana ko ari serious. Rero abari babishyushyemo bashakaga gutanga ubuhamya bw'ubuzima bushya. Ubuki? Ubuhamya bw'ubuzima bushya bwa Gikristo bufite bafatiye ku rugero rwa Yesu mu butayu. Nibwo rero ubuzima bwa kimonaki abamonaki bwatangiye mu Misiri mu mpera z'ikinyejana cya gatatu. Abashakaga kubaho muri ubwo buzima bajyaga mu butayu kugira ngo babashe gushyikirana n'Imana byuzuye. Buturutse ubutayu buturutse ko tudaheruka kukubona ku rusengero ku isabato. Reka da biriya bintu byanyu by'inzogera nabicitsemo, hariya wahabonera agakiza. Hamana inzogera zivuga abana basakuza inyuma batanga amatangazo iminota 20. Reka da, ubu hari ubutayu twabonye. Umva buriya mama kanaka ni umuntu w'Imana, niwe wanjyanyeyo. Umva Imana iravuga siko baza n'umuntu yarabyimbye nda wajya kuruka mu nayisakira mu minota nk'itanu gusa ibintu biberayo. Njyewe rero niho nsigaye nibera. Buriya rero ntukajya unabona n'abantu benshi rega buriya ntibakizari iwanyu. Abantu benshi turabafite ahubwo dufite ikibazo hatubanye hatoya, tugiye kwimuka tujya ahantu hanini hagari. Mukagira ikintu mbabwira mu bantu bagiye mu matsinda y'amasengesho menshi mbamo, ariko ndajya mbabwire ngo muri ayo matsinda yose nazengurutsemo hari itsinda nigeze kuraramo barimo kutwigisha umugabo watwigishaga uyu munsi wa none ahagarariye abapfumu mu Rwanda. Yaduhaga ubuhamya uburyo Imana yamucishije mu ikosta. Ubwo iyo yabwirizaga narebaga ikostara nkavuga Imana urakomeye. mpagaze ku ruhimbi rw'Imana. Uru ruhimbi mpagazeho ni urw'Imana. Amagambo mbabwiye si ukubabeshya ngo museke. Naraye niga nigishwa nawe yari umuhanga mu kwigisha ubuhanuzi. Yari umunyagwa wari uvuye mu gisirikare akakubwira ati uvuye mu gisirikare kugira ngo mbwirize ubutumwa bwiza. Ariko ibye bya nyuma byabaye bibi kuruta mbere akiri umupagani uko yari ameze. Ariko umva warasinziraga mukaba mwana rwawe. Hari irindi tsinda twasengeragamo ryaberaga umva n'abadayimoni barabasengeraga bakagenda pe. Ariko ryasoje gute? Umugabo umwe agacikana umugore wundi Uganda bisoza nabi. Ndangije umunsi umwe nabwiye Imana mbwira Imana nti Imana ndabona agakiza kanjye ngiye kuzakabura kandi naje ngushaka, wampaye impano ukampa uburyo bwo kuryoherwa n'ibyanditswe ko n'ubundi njya muri biriya byumba kubera ko nsenga nkumva sinumva, kubera ko nsaba imbabazi nkumva numbabarira ko ari byo binjyana muri biriya byumba. Wampaye imbaraga ukansobanurira ibyanditswe, wankuye mu kajagari ukanyigisha. Kuva uwo munsi nsenga iryo sengesho Imana yatangiye kuntera umwete. Amafaranga make mbonye nubwo nari umukene nkaguramo igitabo. Njya nibuka hari n'igihe abakoroporoteri bajyaga bamupa igitabo akambwira ati nkurikije ukuntu ukunda ibitabo akira ujye unyishyura make make. Namucaho nkamuzanira 500 ubundi 500. Ndatangira ndiga ibibazo nari mfite, nasomye agatabo kitwa Kugana Yesu ibigendanye n'imbabazi no kubabarirwa no kwatura ibyaha. Ako gatabo kabikemuye na wundi mwigisha. Ibigendanye no gusenga Imana nkumva turi kumwe inganiriza, ibyo nabiboneye mu byanditswe byera aho Imana ifite ububasha. Ubumwebwe nshobora gukora ikosa mugatinya kunyegera, ariko iyo mfunguye Bibiliya ntabwo ibara ko ndi umubwiriza. Imfata nk'umuntu waraye abatijwe. Bibiliya inyereka amafuti yanjye yose. Sinkeneye rero umuntu ndondora pastor.
sinyene umuntu uzahagararira ngo ndondore ngo hano harimo umuntu ngo witwa kanakarekada. Buri mugoroba ijambo ry'Imana rigira gute? Kandi iyo mvuye kuri uru ruhimbi maze kubigisha, ntaha ijwi rimbwira ngo ibyabariya birakemutse. Ariko ikibazo ngiki, amaraso yabo kwa kuvuyeho, wowe yawe yamaze kukuvaho, ntahambwira Imana ngo rero ubwo urimo gufasha bariya ngo bahinduke, ukomeze unyambike imbaraga kandi umpindure, kugira ngo n'ikindi gihe nzabagirireho umugisha nabo bangirireho umugisha. Kajye kimbabwira, dufite urubanza rukomeye. Aha ikintu nagira ngo mbabwire, ibi bintu byo kuvuga ngo abantu barabutswe umusaraba, bantu b'Imana, ubu turavaye tujyaye, mwumve uko muwifuzwe byose babivuga. Umuntu aragenda akagenda agasenga agakingiranwa ahantu kugeza igihe azabona umusaraba, gutya vizave. Kandi barimo barigisha abantu bakanababwira yuko ubona itariki. Imana ikubwira itariki n'isaha wihaniyemo, ikaguha n'isezerano n'indirimbo n'isomo rya Bibiliya. Uwifuzwe byose ni gute umuntu abona Imana? Umuyaga wumvikana mu mashami y'ibiti ukanyeganyezwa n'amababi n'uburabyo, nyamara ntugaragara kandi nta muntu ubasha kumenya aho uturuka cyangwa aho ujya. Niko umurimo wa Mwuka Wera umera mu mutima w'umuntu, ntubasha kuwusobanura. Amen. Ntushobora gusobanura ibintu birimo kukubamo mu gihe Imana irimo kuguhindura. Ni wowe wihindura cyangwa n'Imana iguhindura? Imana rero niyo ikwiye kubimenya, si wowe. Ntubasha kuwusobanura nk'uko utabasha gusobanura imigendere y'umuyaga. Umuntu abasha kudasobanura neza igihe n'aho byabereye cyangwa ngo arondore uko byagenze mu guhinduka kwe, ariko ibyo ntibivuze ko atahindutse. Amen. Kuba utazi itariki, kuba utazi uko byagenze, icy'ingenzi ni kimwe, jyubwira abantu uti icyo nzi ni kimwe: Imana yankuye mu mwijima w'icuraburindi inzana mu mucyo w'iki? Itangazo. Ibyo kukubaza amatariki, amasomo, ku musaraba wabonye iki, Yesu yaramwenyuye, ntibikureba. Mu buryo butagaragara Kristo akabakaba ku mutima ubutitsa buhoro buhoro, ndetse ahari mu buryo budasobanukiye ubyakira, hari ibikorwa bibaho biba bigamije kugarura umuntu kuri Kristo. Ibi bibasha kuba ryari rero? Igihe umuntu arimo kumutekerezaho, wafashe umwanya aho waba uri hose ugatekereza kuri Kristo, binyuze mu gusoma ibyanditswe byera cyangwa binyuze mu kumva amagambo y'umubwiriza ahesha agakiza. Ahantu hatatu Imana ibwirira umuntu ko yababariwe ni hariya, mu kibwirizwa nk'uko turimo kwiga. Imana ikabakaba umutima wawe ugataha uhindutse. Ushobora kuba wowe utabyumva, wowe uzabyumva nyuma. Igihe uzumva amarangamutima yawe akubwira ko wahindutse, ntabwo ariyo tariki uba wahindukiyeho, kiba ari igikorwa cy'igihe kirekire Imana yakoze. Kubw'ibyo rero, igihe wagize amahirwe yo gutekereza Imana cyane kuruta ikindi gihe, igihe wagize amahirwe yo gusoma ibitabo, ibyanditswe byera bikaguhindura, cyangwa se ugatega amatwi umubwiriza abwiriza ukumva uwo munsi wakiriye Kristo, Imana irari guhaye isezerano. Reka rero dukomeze. Ako kanya Mwuka aragusanga akomeza kukurarika mu buryo butaziguye, wumva unejejwe no kwegurira Imana umutima wawe. Yesu, kuri benshi ibyo byitwa guhinduka gutunguranye, ariko ibyo ni ingaruka y'igihe kirekire. Umuntu hari igihe yicara amarangamutima ye yaza ku itariki 26 z'ukwa 12 agahita yandika itariki, uyu munsi Imana irambyaye, impaye n'indirimbo. Kubera ko wabyutse uririmba nk'uko izuba rituvira, niyo ndirimbo Imana yampaye, isomo rikakuza mu mutwe, uhisha ibicumuro bye ntazagubwa neza, iryo naryo ni iry'Imana yampaye. Umuntu akagenda akubwira ngo afite itariki ngo yahawe isezerano, Imana ibimaze igihe kirekire ikora, ahubwo amarangamutima yawe niho abikubwiriye. Ariko Imana yabikoze ryari? Kera. Paje muyandike ni igitabo gifite uwifuzwe byose, hariya ntigihari igitabo cy'uwifuzwe byose, muze kukireba hariya. Rero hano mu gitabo cy'umugenzi, igitabo cy'umugenzi ku buhamya bwa Mukristo, iki gitabo mwese murakizi, paje 141 Mukristo agiye kutubwira, Byiringiro agiye kutubwira uko yabonye Imana. Byagenze bitya: uwo munsi nagize agahinda karuta ko nigeze kugira mu bindi bihe byose. Ako gahinda nagatewe no kurushaho kumenyeshwa uko ibyaha byanjye bikomeye kandi ari bibi. Nta kindi nari ntegereje keretse kuzashyirwa muri Gehinomu iteka ryose. Uwo mwanya nibwira ko mbonye Umwami Yesu andunguruka ari mu ijuru. Ngira gute? Nibwira.
mukristo arangije abwira byiringira ati wahishuriwe kristo koko mbwira ibyo byatumye umera ute hanyuma iki rero nagira ngo mbabwire itorero ryacu rifite amahame 28 kandi muri ayo mahame hari amahame yo gutsindishirizwa n'ubuntu bwo kwizera iryo hame ryashyizwemo yari 27 ariko n'ubundi muri 27 ihame ryo gutsindishizwa n'ubuntu bwo kwizera n'ubundi ryari riri mu ihame ryo kwizera Kristo ariko najya mbabwira kubera icyo kintu Imana yemeye ko iri hame rishyirwamo ryo gutsindishizwa n'ubuntu bwo kwizera n'ubundi no mu itorero twemera ko Imana itsindishiriza umuntu ariko nanone ntimuzarivange n'amayerekwa n'ibintu Satani arimo gushuka abantu reka rero mbibutse ikintu gikomeye iri torero ryatangijwe n'abantu bakeya abagabo n'abagore batize cyane badafite ubutunzi ariko batunze Kristo abantu batatinyaga ikintu cyose uretse icyaha abantu batakundaga ikintu icyo ari cyo cyose uretse ibyanditswe byera uyu munsi wa none itorero ryatangijwe n'abifotorezaga mu byatsi uyu munsi wa none ryamaze gukwira mu isi yose nagira mbabwire ngo dusabwa kugira kwizera kuruta uko abantu baritangije kuko baritangije badafite imitego ingana nk'iyo dufite twebwe dusabwa kubaka kuri Kristo ari we rutare tukubaka ku ijambo rye tugakomeza ibibyiringiro twahawe rimwe bigomba kuzageza iteka ryose muri uyu mugoroba rero ndasaba Imana ngo ibambike imbaraga ndasaba Imana ngo ibarinde ubuyobe ibarindishe ibyanditswe byera mu izina rya Yesu.